Umurozi ni nde? Ariko ngewe ndi umurozi wanjye asore, ngewe ngo ndi umurozi. Ariko uzi ko ubundi kwirirwa umuntu aborora ari byo, eh? Cyangwa se umuntu wagira ngo wanjye toto. Mira, mira se mira. Mira se wa. Uragaruka ndaguhora. Mira, mira se. Ongera se rero mwana wacu toto. Urabona barimo karavuga. Bare gatatu uhagurutse avuye aha ngaha. Kandi wasangiye ndaguhora. Nyura aha ngaha ugenda se wacu. Nyura aha ngaha sinzongera kubona na rimwe mu rugo rwawe. Nyura aha ngaha ugende. Yirukanka. Abasaba ko ubutabera bwakora akazi kabwo. Murakoze. Ariko njye mumbwira njye kuva. Nsabimana, hari icyo wongeraho? Ndacyongeraho rwose. Murakoze cyane rwose nyakubahwa bwana mucamanza. Murakoze cyane n'izina ry'Imana. Amazina yanjye rero ni Nsabimana Porotazi, ndetse nkaba naravutse 82. Nyakubahwa rero bwana mucamanza, nako ushinzwe ubutabera nyine muri rusange akenshi niwe. Murakoze cyane nyakubahwa. Nyakubahwa rero bwana mucamanza, nk'uko bose nyine nitwa Nsabimana Porotazi. Nyakubahwa, nk'uko rwose bakomeje kugenda bose babigarukaho, navutse 82 nyine. Nyakubahwa, nk'uko abantu bose ari abagiye batanga ubuhamya, ndetse nanjye ari byo nagiye mvuga, ni izina ry'Imana nyine, ni ukuri kw'Imana muri rusange nyine ni impamo. Nyine sevure ni izina ry'Imana. Nitwa Nsabimana Porotazi nyine nk'uko natangiye mbivuga. Nk'uko nyine byagaragazwa aha ngaha, ngira ngo mwese ni ukuri kose mwari muhari. Nkanjye rero nk'umuntu rwose navukiye n'aha ngaha, niho nakuriye, nubwo naje kugira iminsi mike nkagenda nkaba nibera mu irango. Nyakubahwa mucamanza, ntabwo nayatinze kuko nahise nyarukira ku Mukoni kandi umva ko ari hafi yaho. Nkiva ku Mukoni rero, kandi nk'uko nabibabwiye ko navutse 82, byaragaragaraga cyane ko ndi umuntu w'inyangamugayo. Namwe murabizi imyaka yose nahamaze. Nyakubahwa bwana mucamanza, ubwo nyine muri 82 uko uvuyemo 2012, usanga mfite imyaka 30. Ni 30 yuzuye neza, ntiranarenga. Niyo mpamvu nanjye ntajyana ikintu na kimwe mbeshya. Nyakubahwa, reka noneho ninjire mu ngingo nyamukuru kuru, ariyo nkuru nyine. Babivuze bagenda babigarukaho, niyo mpamvu nanjye mvuga nti rwose buriya ufashe ibimenyetso, ugafata ibyo bavuze nyakubahwa mucamanza, ugafata nanjye n'ibyo navuze, rwose nk'abantu bakuru twese duteraniye aha ngaha, ukabifata ukabyegeranya, ndetse ukabikusanya, warangiza ukanabishungura, nyakubahwa ariwe bwana nyine mucamanza ushinzwe ubutabera, ndasanga nkareba ese nkavuga nti, cyangwa se wenda nakwibaza nkiburira igisubizo, nkongera nkibaza nti nyakubahwa bwana, mu by'ukuri ibyo bintu byose navuze ni izina ry'Imana, ni izina ry'Imana, ni impamo y'Imana. Ubyegeranyije ibyo bintu byose navuze, izina ry'Imana, usanga ariyo ntuzi. None icyo ndenzaho muri ubwo bwiregure bwanjye, ikintu ndenzaho cy'ingenzi, none se kubera iki mu bantu bose bateraniye aha ngaha nshinjwa n'umuntu umwe wenyine? Nyakubahwa bwana mucamanza, umuntu umwe yashinja umuntu w'inyangamugayo nkanjye, nubwo wenda ntajya akunda gutorwa mu matora, wenda bambeshyira ngo ngira gutya ngo ndiba, ariko si kenshi. Nyakubahwa, ubwo koko namwe nk'abantu bakuru muteraniye aha ngaha, nimba hari umuntu wumva yagira. ikintu yarenzaho yatambuka akaza aha ngaha akakivuga, nubwo ntawe nyakubahwa, ariko ubwo burenganzira ndabutanze aha ngaha ku mugaragaro. Waba utsinzwe mu gihe cyose haboneka abagushinja. Nyakubahwa, byaba bikigoranye, byaba bikigoranye cyane. Urumva ko hakomezamo kuza bya bintu by'intuza nakomeje kugarukaho. Niyo mpamvu mvuga nti rwose urabona ko ari bakeya, ni bake ugereranyije n'abari hano. Ni ukuvuga ngo abasigaye, nyakubahwa, baranshyigikiye. Baranshyigikiye, yampaye nka rero baracyaza. Ni ukuvuga ngo nyakubahwa, yampaye nka rero. Nyakubahwa, iyo ndi mu rubanza kenshi ndwara ibicurane. Niyo mpamvu usanga yampaye nka baracyaza. Nyakubahwa, urabona ko yampaye nka. Nyakubahwa, bwana mucamanza, urabona ko rwose yampaye nka. Nyakubahwa, ikintu nasabaga mwasaba abantu yampaye abantu, nyakubahwa, bakaba baretse kuza. Urabona ko hano ni hato cyane. Nyakubahwa, ni hato cyane rwose, ku buryo rwose mbona hashobora yampaye inzira zibagenda, ku buryo mbona rwose hashobora kuza kuhuzura, kandi ni hato cyane rwose. Ubona ko kano kantu tuba cyakeneye kugakoresha, nyakubahwa mucamanza, batamaraho irange. Yampaye nyakubahwa, murabona ko iby'urubanza byo bigeze mu ngingo zazo. Ni ukuvuga ngo kashe mpuruza, nyakubahwa mucamanza, ubona ko nta muntu ukiza. Dore yampaye nka rero. Nyakubahwa, ibintu byatangiye kugenda bikomera buhoro buhoro. Niyo mpamvu, nyakubahwa bwana mucamanza, murabizi ko kuva navuka rwose nubaha, njya ndubaha cyane. Bino nyine by'ibiza usanga imvura igwa abantu bakarwara ibicurane cyane cyane nkatwe. Niyo mpamvu, nyakubahwa nyine rero umucamanza, nasabaga ko murabibona nta muntu, ko nasaba rwose intuza, ko bandasaba ko rwose nimba bishoboka bampa intuza, nyakubahwa. Nyine muri rusange ubwo noneho nzosanga mvuga imbabazi, bampa imbabazi n'izina ry'Imana. Reka nawe rero ntiwakongera, nyakubahwa, ukuri rwose numvaga rwose. Niyo mpamvu nsaba imbabazi abantu bose bari aha ngaha, nubwo wenda bose ntawe ukije rwose, wenda nta n'ubundi byari buze kuvuga, nyakubahwa, ariko ndasaba imbabazi.